Hello, mumeze mute, reka nizere ko mumeze neza. Aho uri hose waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze y'u Rwanda, aho uri hose mu by'ukuri twizeye ko umeze neza kandi niba bitanameze neza wizere ko biri buze kumera neza. So rero ndagusubije cyane kandi nguhane ikaze kuri Stativ Show. Ubaye dukurikiranye bwa mbere, reka twibutse gukanda kuri iyo nzogera iri munsi ya video. Kandi yo subscribe ni ukuri biragukoze cyane, ndetse kandi na ku like ukore na share kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu mu gihe cyose twabya prodinze uzajya ubu wa mbere cyane. So uyu munsi rero ngiye kukuganiza mu by'ukuri ibintu byiza kandi nizeye ko uri buze kubikunda cyane. So ngiye kukubwira ibintu bigera muri birindwi umukobwa wese akunda kwitegereza ku musore bigatuma amukunda cyane. Ese ni ibihe bintu abakobwa kenshi bakunda kwitegereza ku basore bigatuma bibakurura cyane, ugasanga mu by'ukuri agukunze mu gihe gito, mu gihe byihuse cyane? So rero mu by'ukuri niba uri kunyumva umusore, ibi bintu ugomba kubyujuje kugira ngo mu by'ukuri biguhe amahirwe yo kuba watsindira uwo mukobwa. So ni ibihe bintu mu by'ukuri umukobwa wese akunda kwitegereza ku musore? Ikintu cya mbere buryo umukobwa wese akunda kwitegereza ku musore ugasanga kiramukure kitumye anagukunda vuba byihuse, kuba uri umusore utuje muri wowe cyane, kuba uri umusore utuje, umusore udasamaye, umusore umeze gutya nyine, umusore utuje, umusore uvuga utuje, umusore uvuga neza. Akenshi mu abakobwa icyo kintu mu by'ukuri kirabakora. Akenshi abakobwa icyo kintu mu by'ukuri bagikunda ku basore, bakunda kirabakurura nyine cyane, ugasanga mu by'ukuri umukobwa nta nubwo ugasanga kenshi uwo musore nta nubwo anavunitse nyine akunda umukobwa cyane. So nyine kenshi hari abasore baruha batereta abakobwa ugasanga birabavunye. So rero iyo uri umusore utuje, iyo uri umusore uvuga neza, uvuga gake mu ijwi ryiza, icyo kintu kiba cyoroshye kuba umukobwa kimukura kigatuma agukunda cyane. Ikindi kintu cya kabiri mu by'ukuri akenshi abakobwa bakunda kwitegereza ku basore utaruzi, akenshi umusore wambara neza. Icyo kintu ni ikintu cyiza kuko akenshi iyo umukobwa abonye kuri umusore wambara neza, icyo kintu kiramukurura cyane, kikamushimisha, bigatuma mu by'ukuri agukunda cyane. So kuko nta mukobwa n'umwe uba wifuza gukundana n'umusore usa nabi, umusore utambara neza. So rero iyo uri umusore uzi kwambara neza mu by'ukuri ukaba uzi noneho no kunyuzamo n'agapasi, ugatera agapasi, icyo gihe biba byiza, biroroha cyane ko umukobwa mu by'ukuri ntabwo atinda mu gufata umwanzuro wo kugukunda, ahubwo biramworohera cyane mu by'ukuri, ugasanga agukunze vuba kandi mu gihe cyihuse. Ikindi kintu cya gatatu gishobora gutuma mu by'ukuri gishobora gukurura umukobwa kigatuma mu by'ukuri akunda umusore mu gihe gito kandi byihuse, mbere yuko tukigeraho reka nkwibutse gukanda ku gasubscribe kari munsi ya video, ndetse ukande na ku like, biratunezeza cyane. Tujye no muri comment tubwire uko bimeze, tubwire ko hageze, biradushimisha cyane. Hanyuma ikintu cya gatatu mu by'ukuri umukobwa wese yitegereza ku musore bigatuma amukunda vuba, kuba uri umusore ugira isuku ihagije. So ahangaha mu by'ukuri umusore uri kunyumva, ni byiza ko uhorana isuku, ni byiza ko ugira isuku ihagije. Kuba ugira isuku mpora mbibabwira ntabwo ari uko uba ufite ibya mirenge, ntabwo ari uko ufite amafaranga menshi, ntabwo ari uko uri umusore ufite igihagararo cyiza, kuba uri umusore ufite uburanga bwiza, no, ahubwo iga kugira isuku muri byose, iga kugira isuku ku mubiri wawe, iga kugira isuku ku myambaro yawe. Rero iyo uri umusore ugira isuku, icyo kintu akenshi abakobwa bakitegerezaho cyane, kikabakurura nyine, kigatuma umukobwa mu by'ukuri agukunda mu gihe gito kandi byihuse. Rero urumva ko kugira isuku kuri uwo musore ni ikintu cyiza, kuko ni iturufu nziza mu by'ukuri ushobora kurisha ku mukobwa, ugasanga mu by'ukuri biciyemo mu gihe gito kandi byihuse. Ikindi kintu cya kane abakobwa benshi buriya bakunda kwitegereza ku basore, kigatuma mu by'ukuri kugira ibyiyumviro mu gihe gito kandi byihuse, iyo uri umusore uhumura neza. So ahangaha mu by'ukuri akenshi biba bibabaje kubona umusore yagucaho ukumva
kumva basi uyu muntu ajya yoga, uyu muntu se arakaraba, nyine ukumva biragucanze, kumva ahumura nabi, kumva ufite icyuya kinuka, kumva ni uko igikara, ni ukuri birababaje. So rero aha ngaha iyo uri umusore noneho ukoresha akarusho, ukaba ufite iyo suku, ukaba nyine wambara neza, hanyuma nawe ukaba unahumura neza mu by'ukuri. So ushobora no kudahumura neza ari uko witeye parufe zihenze cyangwa se amadiyodora ahenze, ahubwo mu by'ukuri ushobora no kwitera ka make ariko ugahumura neza, cyangwa se ushobora no kwisiga amavuta ugatuma nyine nayo ugahumura neza. So rero ni byiza ko mu by'ukuri iyo uri umusore nabwo uhumura neza, ufite odeur nziza, nayo nyine ni indi attraction nziza ku mukobwa, ishobora gutuma nyine agukunda nayo byihuse. Ikindi kintu cya gatanu mbere yuko tukigeraho mu by'ukuri, nyaboneka kanda ka subscribe da munsi ya video aho ngaho, kanda ka subscribe ndetse kandi nako ka like, biratunezeza biradushimisha. Jya no muri comment utwandikire tubwire uko bimeze, nabyo biradushimisha. Ikindi kintu cya gatanu gishobora gutuma nyine umukobwa kenshi yitegereza ku musore ugasanga mu by'ukuri bitumye agukunda va mu gihe cyihuse, kuba uri umusore wiyubaha. So aha ngaha kenshi niba uri umusore wiyubaha nyine hari ibintu byinshi utaba ugomba gukora. Umusore wiyubaha, so nawe uramwumva, umusore wiyubaha aba afite indangagaciro nziza, umusore wiyubaha aba yihesha agaciro. So rero iyo umusore wiyubaha, wiha respect, kuko nta muntu aguha respect wowe ubwawe utabanje kwiha respect. So iyo uri umusore wiyubaha mu by'ukuri, utajya mu ngeso mbi, utajya mu ngeso zo kwiba, utajya mu ngeso zo guhohotera abantu, nyine ufite indangagaciro nziza pe, umuntu wese nyine avuga utangira ubuhamya. So iki kintu nacyo ni ikintu cyoroshye kuba umukobwa yajya kugira attraction byihuse, akagukunda byihuse nyine bitewe n'ako kantu. Kuba wiyubaha wihesha agaciro ni akantu keza mu by'ukuri umukobwa kenshi yitegereza ku musore nyine, ukabona nyine karamukuruye mu by'ukuri agukunze vuba kandi byihuse. Rero abasore ni byiza ko mwiyubaha, ni byiza ko mwihesha agaciro kugira mu by'ukuri ayo mahirwe yo gukundwa n'uwo mukobwa ejo utazayabura mukayatsindira, ni ikintu cyiza cyane. So ikintu cya gatandatu mbere yuko tukigeraho mu by'ukuri, reka nkwibutse kanda ka subscribe munsi ya video ndetse ukande nako like, ibyo bintu biratunezeza biradushimisha cyane, bituma dukora cyane. Ikindi kintu cya gatandatu umukobwa mu by'ukuri akunda kwitegereza ku musore ugasanga kenshi kiramukuru ya kenshi yatumye gukunda byihuse, yatumye gukunda vuba vuba cyane. Kuba ukunda kenshi gukora, kuba uri umusore ukunda gukora ibintu byiza, gukora ibintu bishimishije, ni byiza ko iyo uri umusore ukunda gukora mu by'ukuri, ni ikindi kintu kiza umukobwa nacyo yitegereza ku musore akakira bati ah waw, uri umusore akunda gukora, uri umusore agira kuraje mu byo akora. Icyo kintu nacyo nyine kiri mu bintu mu by'ukuri bishobora gukurura umukobwa nyine, ugasanga mu by'ukuri aracyitegereza cyane nyine, kuko umukobwa hari ibyo abanza kwitegereza mu by'ukuri kugira ajya gukunda umusore. So rero iyo umukobwa sorry, iyo uri umusore ukunda gukora, ukunda kugira crush mu byo ukora, ukunda mu by'ukuri nyine mbyite ngo kuba ukunda kugira umurava mu byo ukora byose, icyo kintu nacyo mu by'ukuri gikurura abakobwa, abona ko uri mu by'ukuri uri umuntu ubasha kuba hari aho bava n'ubuzima n'aho waba ugeze. Icyo kintu nacyo ni cyiza, kibasha gukurura mu by'ukuri abakobwa benshi, kibasha gutuma abakobwa nyine bakitegerezaho cyane, hanyuma bigatuma agukunda vuba kandi byihuse. Ikindi kintu cya karindwi ushobora gutuma umukobwa kenshi yitegereza ku musore kugira ngo abashe kumukunda vuba kandi byihuse, mbere yuko tukigera ka nkwibutse kanda ka subscribe aho munsi ya video ndetse ukande nako like, ukurire n'agashare kugira ngo mu by'ukuri ujye ubona ibiganiro byacu kandi natwe biratuneza. Jya nunyarukira na comment utwandikire ko wahageze, ko wabagiye video yacu yagushimishije, nabyo biratunezeza cyane. Ikindi kintu cya karindwi gishobora kugaragaza ko gituma umukobwa nyine agushyiraho attention cyane cyangwa se akwitegereza cyane, bigatuma mu by'ukuri agukunda vuba, kuba uzi kwihagararaho cyangwa se kuba uzi kwigirira icyizere. So icyizere kiri mu kintu cyiza, icyizere cyerekana gituma umukobwa abasha kubona ko mu by'ukuri uri umuntu uhamye, uri umuntu w'umusore mu by'ukuri uri umusore uzi kuba wakifatira umwanzuro
abona ko nyine ibyo urimo ko nta mikino, ibyo urimo ko uri serious. Yanga bishobora kumwereka ko uri umuntu uri serious. Rero kuba mu by'ukuri umusore uzi kwihagararaho, uzi kugira confidence mu byo akora, iki nacyo ni cyiza, byerekana ko nyine uri serious, byerekana ko uri serious muri buri kimwe cyose. So iyo uri umusore uri serious, uri umusore uzi kwifatira umwanzuro, uri umusore uri confidence, hari ibintu byinshi mu by'ukuri bigukingurira, hari imiryango myinshi ugufungukira. So rero byerekana ko nyine nta mikino uba ufite, mu by'ukora byose nyine uri seriye, kandi nyine uri umuntu uzi gufata umwanzuro. Aha rero nacyo ni ikintu nacyo umukobwa kenshi nacyo yitegereza mu by'ukuri, akabona ko uri umusore uhamye, akabona ko uri umusore ufite amahame agenderaho, akabona ko uri umusore mu by'ukuri ufite intego nziza cyangwa se imyanzuro myiza. Nabyo bikaba mu kintu gishobora gutuma cyakurura umukobwa mu gihe gito, ugasanga agukunze mu gihe gito, agukunze byoroshye kubitewe n'ako kantu. So rero ngayo nguko ni ibimenyetso birindwi naguteguriye bishobora gutuma mu by'ukuri umukobwa yitegereza ku musore, ugasanga aragukunze, ugasanga agukunze vuba, mu by'ukuri nyine bitagoranye. So icyo dushaka ni uko nyine twubaka imiryango myiza, twubaka urukundo rwiza, urukundo ruzima. So nicyo kintu cyiza mu by'ukuri. So reka ngushimire cyane wowe warebye video yacu, ukaba watangiranye natwe, mu by'ukuri turagushimiye cyane. Kandi nibutsa umuntu mushya kuri Esther TV Show, nyamuneka jya munsi ya video kandi ijambo subscribe, ndetse kandi nako like kugira ngo ujye urushaho kubona ibiganiro byacu. Ndabakunda cyane, unyarukire muri comment tubwire uko bimeze, tubwire ko wabonye video yacu, natwe birushaho kutuneza cyane, birushaho kudushimisha cyane. Turabakunda cyane, munyarukire muri comment murebe izindi video, hari izindi video nyinshi nagiye mbacishirizaho. Murakoze cyane kandi turabakunda.